Reka. Karame mama. Garuka hano nkubwire. Dore uko Uzite kaba ku rwana rwawe cyangwa ute ku rugo rwawe. Zana iki gikapu hano, simbuza amafaranga. Kunsigira amafaranga y'ishuri, singiye guharanirwa nkwibutsa gukora inshingano zawe. Amafaranga niko azayaguha, niba atayaguhaye ntigendeye. Ah, mama, ntureba bivuga do. Uvuga se? Do. Nk'iyi myenda yose aragenda akayambara, aragenda akayikoresha. Mbega umwana w'ikirara! Nawe rero ntushobora kugenda utayamba. Nuza kukundira mu maso nibyo bikemura ibibazo. Wimutoza akazi kandi umwereke deal zose ukuntu zikorwa. Boss n'uyu. N'uyu. Boss, iyi kipe yanze gukorana natwe. Ngo? Ubwo rero gahunda ni iyihe? Ngiye ngomba kumuguteretera. Okay, uyu rero yitwa Mika. Nanjye nitwa Jesita, yani ni musaza wanjye. Ababyeyi b'iminsi ntibakimenya. Chérie, ko uje kundeba wambaye iniforume kandi uzi ko ibyo bintu ntabikunda koko? Oya chérie, navuye mu rugo bansatse. Reka nkakufashamo muryoherwa. Umunsi watawe muri yombi, umuryango ifaranga urirutishije kwiga. Yose ni amafaranga. Uraruwe n'iraha. Utubere twiza we. Ubona Reka nkoreho nanjye reka. Rugozi kirandaranda mu mayogi, icungacunga mu kabari. Mama, ni ukuri Mika arananiranye pe. Igicuku kiranishye, none wowe ngo umwana aracyari ku gasozi, ntarataha kuko mama. Se konjeje waraye? Zamuka, zamuka, zamukayo, umbwire ahantu waraye. Mama, ntabwo nkubeshya, ubundi kubera icyo utakinyize. Mika, urijijwe n'iki? Urijijwe n'iki? Rugozi mwana wanjye, ko nkureba ukanshisha, ifaranga urirutishije kwiga, uraruwe n'iraha ry'abagabo.